Kwishure kwishure muri natsinda courage Ikambwe nindu baba bigutuma ibyo sujya ko imbere se cyacucu uko kimeze kimva imbere ibyo bisatsi uretse ndaza kumva kimenya ko ari n'abashyitsi ibyo bisatsi nibyo bituma utumva uko kimeze Алло? Чего ты говоришь? Окей, не вана, чего панжили, косы уважен, а куки нам чем? Oya ntabwo utinda ngo iba nta kibazo. Я не могу сказать, что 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 я не могу сказать,
Iya rero papa arwaye. Arwaye nyine indwara nyine ituma atabishobora kuvuga. Ariko azamera neza vuba, sibyo? Azamera neza kandi uzajya gusenga kwa kundi no kwigishije ugiye kuryama uzajya umusengera, sibyo? Azamera neza. Bibaze se bamuje muri abantu bagiye ko batavuga. Bagiye kandi iyo tuntu tuba yarwaye. Umudirekiteri umwe wo muri Congo nawe ntakubwiye ujya Karine Wigoma hariya yambwiye uburyo bwiza bwo kubikora cyangwa ubungubu gutyo ubungubu gahunda zose nzirimo neza cyane nahirindi yo ku mugoroba ntundateganya kuva hano nkacaye nuko nagize ngo mbanze nze nkubwire imiteri kwikurikirana neza nta kibazo kirimo ubungubu urabona ko ibintu biri mu murongo noneho birimo biratanga icyizere se bigibura ku buryo icyizere cyane cyane rwose ntago nakubwiye ngo ni kuri 100% cyangwa se ariko ibintu biri mu buryo bwiza cyane nkuko nabivuze nabonye mwabikoze kuriya ibintu byose bishobora kuba byamwibutsa kuba mwarabishyize hafi ni byiza cyane aya rwose nkuko rabitubwiye ibintu byose bimufasha kwibuka tugerageza kubimwereka gusa ikibazo kihari none nuko iyo agerageje kwibuka umutwe umurya biriya bibaho bigashira ko ntago nubundi byaza cyangwa bite biza bishira bigomba kumurya nawe agakomeza atabiforosa cyane genda biza upfa kumushira utuntu hafi nkuriya muhungu we yamufasha kuba wicaye hafi aho ngaho nabyo birafasha n'uwo mukopiri nawe akaba ari hafi tukazagira gutya tukanamenya n'amakuru yandi umuntu aba akeneye kumenya kandi buri ko hari igihindutse naba mari cyangwa nahari mukamenyesha ntihagire ibikintu umuntu kimwe muhisha kiri rya nyirasenge buriya akazajya bikurikirana nta kibazo ndumva ari ibyo ngibyo biri biri mu buryo rwose sawa kandi ubuse ko umuntu udatuje bimeze bite ikibazo hari ikibazo kindi ugifite ariko muga ubundi kuvuga ko ari ugutaruka wararebye usanga kuna hanze narambere zawe na wa muhungu bidahagije ugeze no ku mukobwa wanjye kweri urashaka kunyangiriza akana kariya kantu wagatera n'ibirwara byandura myanya myibarukiro koko gufata akana kanjye ukakangiza icyo bintu nkawe koko na kariya kana k'agahinja muvandimwe karengane nimubwiye amaso ku maso ndavugane ntago ari wowe kukabije kumwimukira kwe wenda ntaragira nticyo mbigusobanuriraho mbonere no kugusaba imbabazi kuba warabyumvisha atari yo nabikubwiye ni ikintu kitari cyiza ariko kigomba kuba cyiza nta kibazo kigomba kuvukamo ndabona ibyo kuba nta mutera ibirwaye umukobwa wawe ntabyo rwose mutabazi nabonye umukunzi sinakeneye no kongera kumva izina rye mu mitwe yanjye maze kuki ukomeza kunziza amakosa ya mutabazi ntabwo nziza amakosa yiwe ahubwo ngiye gikomere yansigiye nicyo gituma niyumva ko niyumva ariko ni ukuri ndimo ndagerageza kwitwara neza kugira ngo utabigenderamo ntacyo ntacyo nakora kugira ngo nkwereke ko ngukunda ngo ngerageze kukwibagiza mutabazi kuko ibyo bitaba agaciro byihuse basi niba nkunda nyihanganira wihanganira ibihe ndimo hari igihe kizagera ukanyurwa n'ibyo nkora nkubwije ukuri si byo nta kintu nta kimwe ntakora ku bwawe si byo ndagukunda pe kandi cyane mbese niyumvishe impamvu ukomeza gukumisha icyo gikomere mu mutima cya mutabazi yaguteye kandi njye nariyemeje kumva icyo gikomere sinzi niba ari icyo wabuze byibura ngo ubone yuko njye ubwawe ndi kugerageza kumva icyo gikomere mbe ni ukuri nta kintu ngushinza pe nta na kimwe kandi ni ukuri hangane ndabizi ko bizageraho bigashira mbese teta mutabazi yemeta niba yikwambitse oya ntabwo ari we wayinyambitse nayambaye kubera ko twabanaga nyine nshaka nko kwiba icyubahiro ariko ntabwo ari we kuko ntitwigeze dusezerana mbese teta kuki ukomeza kugumana ibisigi bisigi by'ibintu byose byakwibutsa mutabazi kandi waranyemereye yuko tugiye gukundana nziza nawe wangiza ukagerekaho no kumbwira ngo uracyafite ibikomere bya mutabazi kandi nawe ubwawe utemera kubyiyomora tumva mbuze icyo musubiza aho ngaho
But we could if you don't mind. That's it was when I could have. Can you close your eyes if you don't mind? Really? Yes. Do you close? No, just close your eyes. Don't you trust me? Okay. Ndi gukora ibiki? Ngiye kureba. Teta, so you can now open your eyes. Teta. Teta. Bene, serious. Will you marry me? Oh, for me. Bene. Serious? Of course I am. Tita, will you marry me? Yeah. Oh, God. I'm going to have to call you. Thank you. Tita. I'm going to call you. I love you, Tita. I love you too. Ninyemeje kuzakomora ibikomere byose mutabazi yagutera. Thank you. Nzagukunda n'ukuri ngo nzakubabaza. Ndumva mbuze ikintu cyo kuvuga ndu. Teta. Ikindi kintu. Ndagushimira kuko warampaye umwanya mutima. No, I can't believe. You Teta? Of course you. Teta, I've never been happier than this. Really? Yes, of course. I'm going to kiss her every morning. Mama, I want to be there. Teta, don't mind about that. I've told you I love you. Can you get it in the chin? Yes. Ibi bintu nkoreye sinigeze na rimwe mbitekereza mu buzima bwanjye kubera ko nari narabwangije niko nabivuga nishingira ariko I promise ntabwo nzigira nibavuze ntabwo nzagumikira pe nzungurambaza ameze gute meze neza niko noneho urasa neza yuko kuri kamwe turse sembekesha nde gute uskumura nahoraga nifuza ko ndi kumwe n'umuntu yo gurikira ngo nahoraga mbirota mu nzu none zabaye impamvu ubusinzi kabye ukabije kumama nabije inzozi kumama ako se bate hari ikintu ndi kwibaza ubu ngubu umwana saa ejo bundi navuganye na mama bambwira ngo agiye kuzaza yego hano ngiye kuzaza muri ku mukazi hano ko numva ngize ubwoba ubwoba bw'iki se ubwoba bw'iki hari ikintu wari wanamubwiye se
nyine ahubwo ikibazo ni icyo ngicyo kuvuga ngo nta kintu namubwiye nawe mu rugo nta kintu bigeze babwira ubwo sinzi ukuntu tuzabyitwarana mu mbese urumva nahagera agasanga ndi gukundana mbana n'umuntu ntazi n'iwawe niwo batanze urumva bitari ikibazo none nshaka nyine tuzafata umwanya tujye gusura mu rugo urabizi ko mukunda ndabizi ariko iyo uzanye ibyo mu rugo rwose utanumva ntazi ukuntu mbaye uya rwose none se bo tuzakomeza gutya mu rugo batabizi nshari mbabarira rwose ibintu byo kuzanamo kujya kwa karinganire ntabyo nshaka kubera iki si njye utabishaka mbebe ikosa yego ryabayeho ryararangiye ariko ntabwo bivuze ngo uzakomeza rimwe n'ibyarangiye nshari ntabwo mbishaka sibyo usunkunda ndagukunda ariko ntabwo nshaka gusubira iwacu mbabarira ni ukuri iki se be mbese si ababyeyi barabyumva ntabwo umubyeyi yata umwana we gutyo urumva utankunda tutagiye mu rugo we ntabwo uri kuvuga ngo sinagukunda tutagiye mu rugo ariko ibaze nawe sibyo ibaze nawe be gukundana n'umuntu uzi iwawe iwabo ntibakuzi nta n'umwe uzi niba munabana gusa urumva ibyo bintu ari byo koko nta mu rugo nkigira ubifate gutyo ubifate nk'aho ndi mfubyi nta mu rugo ngira musaza wanjye umwe naramukubwiye uramuzi nta mbabarira nta mu rugo ngira ngaho ibaze mama naza akambwira ngo arashaka kujya kwa ba mwana we asubwo bizagenda uzamubwira ko ndi mfubyi mbese kugira umubyeyi akakunanira naramunaniye simbihakana ariko nta nubwo ashobora kunyakira n'umunsi wa rimwe ibyo byose birangirira mu biganiro tuzajya iyo tumuganirize ntabwo asanga kubyumva mbe ntabwo ndi tayari pe mbabarira kandi niba wumva utazabyihanganira ubimbwire ariko njye ntabwo nagiye rwose kiri ntacyo na kimwe ntakwihanganira kuyobora mbese mama uraza ryari ni ukuvuga ngo yambwiye ko yafashe furayiti yo kuwa gatatu ubwo rero numva nibyibura n'iminsi itatu azaba ageze inaha mbese nta kibazo azabigiraho gusanga tubana njye mama nta kibazo azabigiraho ikibazo nuko yaza agasanga nkundana n'umuntu ntazi nawe ntazi n'iwabo gusa ugomba ibyo bintu ntibisobanura gute uravuze ngo noneho niba ntabyemera ntabwo uzabona icyo umusobanurira aya ntabwo ari ibyo ngibyo mvuze nawe nyumvise nawe ofukozi ntabwo na buri kintu musobanurira ku muntu nkunda ko yabyanga yabikunda none ntabwo ari buzabana nawe mbese nyine wakabimenye rwose ntabwo nshaka kujyayo nyine ubwo ngubwo bizaba uko bishaka cyo gusa ngewe si impamvu y'uko na papa wawe nabimenya bizaba ari byiza tuzaba tujyayo ariko apana nunashira imbabara kandi ibyo biganiro we bimbwira aka kanya nawe nimereye neza ahubwo dutangire dutekereze ukuntu tugomba kwakira mama mama we ntabwo bibaranye ntabwo afata ibintu ngo abikomeze tuzamwakira mama nta kibazo bizi n'injye ukumira icyo kintu ntabwo azajya kwiyangiriza kandi uriya mwana ntabwo muri ku rugero rumwe rwose oya jya mu bakecuru mungana ko turi ku rugero rumwe buriya ra turi ku rugero rumwe ni ukuri kw'imana naho ubundi ibijyanye n'amafaranga yo naratekereje nagiriwe inama naganiriye n'inshuti nubwo nigeze nkubwira ariko iminsi yashize nari ndi kumwe na Patrick uriya musore w'inshuti yanjye wo muri Belgique twaraganiriye birambuye ambwira uburyo atari byiza kandi nanjye kuko ndatekereza nk'umuntu avuga ati ntabwo ari byo uriya biriya bintu twari twagiyemo ntirambere bya banki irambere ntirambere ariko tutarava kuri iyo ngingo n'izindi neza yuko rwose uzi n'utwe ni ukuri kw'imana nyine nibyo ndi kugushaka gukomozaho narabyihoreye pe nararebye nsanga bidakwiye ndavuga ni ntariya amafaranga yari asigaye ndayakuraho rwose kugira dukomeze twunge ubumwe bw'umuryango burya nicyo kintu kiba gikenewe miliyoni icumi se izo ndazikuraho ndavuga ziriya z'inyungu twari twumvikanye kuko buriya naje gusanga aribwo bugegera kandi ntize ibintu by'amategeko twarasobanukiwe tukamenya n'ukuntu ibintu biba bimeze nsanga byazangwisha amanga kandi cyane ko nawe uri umuvandimwe nta mpamvu yo kuguta mu rwobo aya ni ukuntu urakoze rwose urikumva ubwo rero ziriya miliyoni icumi nazikuyeho ahubwo ni n'umushyiremo akabaraga dushaka ukuntu twabona ayo mafaranga yane asigaye niba ari n'inyunganizi mukeneye ko mbaha ntanayishyiraho rega
Aho ubundi by'umukobwa wa Jeannette w'urukundo rwo rurahari n'ukuri kw'Imana ndi kubiha umwanya kugira ngo nzicare nkuganirize nkubwire kuva rimwe kugeza ku icumi kusobanura ukuntu ibintu bimeze akoze kamire muvande uriya mwana katari yuzuye imyaka y'ubukure byibura ku buryo abatayari gushaka umugabo Sekari washaka umwe gafite imyaka 14 unarebe naho ubwa w'ikigero ugeze ati imyaka 14 se yego ngiriye neza amafaranga urayakatuye kandi ne nabigize ugeze neza ibyo bibiramo mahirwe yo kwishyura make yasigaye turafatanya kwishyura hasigaye ntagaro wishyura wenyene n'ukuri kw'Imana no gufatanya kwishyura hasigaye nabyo ari kubyo kuvuga ngo Jeannette ngo aracyari umwana arakuze n'ukuri kw'Imana aya umuretse areze n'ukuri kw'Imana aya umuretse uri yari ibanga kinyereyeho umuretse rwose umuretse abanza kabatarambiye se reka banze gira imyaka y'ubukure nzakubwira rwose twaranamunywerera rwose uriya karinya reka nkubwire n'inzoga yifata rembo rwose iri bugufi Cyose bya bikibazo taragusobanuriye ariko nuko ihangane reka nkubwire buriye ngiye ntago ngiye ndi mubi mu muryango rwose oyo ugeze neza yego ariko uri usubira kuri iyo ngingo nkumva rwose bisubira udubi oya Jeannette nge nawe twaraganiriye tubishiramo ibintu bimaze na kanya katari gatonya tubirimo rwose umukobwa wenda mukunda cyane twabiganiraho bikagenda neza tugafatanya gusolve ikibazo hanyuma tukinjira muri gahunda yo gutangira gutegura uburyo tuzajya gutangira gahunda yacu yo kubana byumva ati byo ngibi mu byukuri reka tuzabe nononsore ariko ntakubeshye rwose gahunda yo kugushyingira umwana mbyaye nawe ubyaye ubwawe rwose ko nigeze nk'ima amahoro naragwaye ibyishimo kucyo wanyima ibyishimo ubundi ibyishimo rwose ari abugiye kuba makuzungu ndabizi ubuganira n'uburyo bwo kugira ngo utarambure ikiganiro neza tuzabijyamo neza cyane kuri amu mbabarira rwose n'undi wawe izina ry'Imana yewe ngomba kuza kwicaza nka kugurira icupa cyangwa umukobwa mwiza hanyuma nanone uriya bituma nibaza buriya nyina ufunze icupa oya kandi aricyo mvuze kugushimira uriya nyina akiri umukobwa yari ameze ati nyina nyina we yari ihogoza si wumva se nyina we yari ihogoza buriya bamwitaga izuba ryashyogwe mu gitondo akazuba iyo kamurasaga waravuga ngo uyu mwisize pudure zitari zanaza barya bita bamutemba shyushyu si bose umva rero nkubwiye uriya mukobwa rero wawe yicaye iruhande rwanjye hano urabibona gute kamereka nkubwiye ku izina ry'Imana ugomba kumushyira n'uruhinja ndakakubura uruhinja gute n'uruhinja rwose ariko burya inkweto ntankweto igiburi yayo ntimba ari uruhinja nanjye ndi ushakira amafaranga yawe arangire nyamare reka dufatanye tuyashake Kwegera mutanto mushyashya barasiga ari mu cyumba cya papa kandi papa ari mu cyumba cy'abashyitsi urabona uriya mutanto n'umuganga sibyo nyine araravura papa wawe hari ukuntu ninjoro agera akagira krize nyine akamera nabi rero abagira ngo bamuvure nijoro hari imiti bagomba gufata nijoro kandi nge ntabwo ibintu by'imiti nyine nabishobora niyo mpamvu namuzanye ngo abe ari hafi nyine ye kumbuye mama namukumbuye nzi ko mbwa mvugana bamera neza ubona bimeze bite se mu Rwanda noneho Ana tarahindutse. Sha mwana wishika mbanze mw'inzoka. Sumuye gakubwira. Urumva rwo narikiri rwa rundi. Ese kama? Kamari? Usara kumba. Kama? Kamari ninde? Umuhungu wanjye ano wintesha mutwe. Kama? Yego bosi kandi. Ati ngo iki? Uyu nguye yarancanze nanjye. Ese uri mu biki? Uri mu biki? Uraho neza. Uraho neza. Ese umuntu azajya guhamagara kandi. Kamari. Ah, witabye ngo iki?
Nyine usibye ibintu bya hato na hato bigenda bicamo ntabwo byabera muri business ariko ndi busanzwe nta kindi kibazo gikomeye kirimo. Byose rajya ako se namwe munsanganije byeri mwebwe siko mutanyoye. Ndabizi nicyo warukumbuye. Aha twebwe hano turasihura ntabwo tuba tuzikumbuye. Ntabwo warukeneye kumva. Ndagakumbura nkumva simbizi ntabwo wabyumva. Ntabwo tomera. Ntabwo tomera mama n'ubundi baraguha n'indi zirahari humura.